Yes, reka tuguhereze ikaze kuri Turatsinze wawe. Turagushimiye, dukomeje kubana umunsi ku munsi. Niki kirimo kuvugwa rero kuri uyu munsi wa none? Nta kindi, ni indirimbo ya Chris Easy ndetse na Kevin Kade. Ni ukuvuga ngo badufitiye indirimbo bita Falomiana, ni indirimbo bagiye gusohora mu minsi ya vuba rwose. Indirimbo itangiye kuvugisha abantu benshi ukimara kureba rwose ishusho yayo bayihaye. Ese uribaza wowe, ese iyi ndirimbo izaza ivuga kuki? Izaza ivuga kuri ku isanamitima, cyangwa se izaza ivuga kuri gospel, cyangwa azaba ari mu kintu cyitwa agashegu, cyangwa se kubera yuko tumaze iminsi tubona bari muri Goma, mu gihugu cya Congo, izaba irimo baririmba ku bijyanye na M23? Wowe urumva bazaba baririmba kuki? N'abahanzi babiri bazwi ku bijyanye n'amahiti, twavuga nk'indirimbo bakoranye bise Jugumira, aho bari bahujwe n'uwita DJ Phil Peter, akaba n'umunyamakuru umaze kwandika izina ku Isibo TV. Yes, ngaye ngukororo ibya Kevin Kade na Chris Easy. Ese wowe urabona indirimbo yabo ishobora kuzaba yerekeje ku ikini, ku isanamitima, gospel, cyangwa n'agashegu, cyangwa se ni M23, nk'uko nabo babyishyiriye ku rubuga rwabo rwa Instagram, babaza abafana babo ati: "Urumva indirimbo izaba ivuga kuki?" Ngira ngo ni urugendo batangiye, aho bagaragaje ko bagiye gukorana alubumu y'indirimbo zirenga 8, barimo kugenda bategura umunsi ku munsi. Ese urabona zizarya cyangwa se izaba flop? Ariko turabazi niba Papa Mahiti, Papa Gigi wo bita Kevin Kade, cyangwa murabizi ko afite indirimbo nshyashya imaze igihe kitari kirekire hanze, yakoranye na Ali Kiba, ita my baby, baby, looking for my baby, yeah. Ngira ngo indirimbo iri kuri YouTube channel ya Kevin Kade, ngira ngo muzi ni umuhungu rwose w'imirimbanyi. Ngira ngo murayizi, ni indirimbo yakoranye na The Ben ndetse na Element RABC Sikosa. Yes, ni umuhanzi rwose ukomeje kwigaragaza, umaze kwandika izina mu Rwanda, muri East Africa ndetse na Africa muri rusange. Ese bo witeguye gute iyi ndirimbo? Isaha n'isaha ishobora kuba yasohoka, kuko bamaze kuyigaragaza ko bagiye kuyishyira hanze. Ni indirimbo yamaze gufatirwa amashusho, ndetse audio yo rwose ikaba ihabaye cyane, ariko isaha n'isaha bashobora kuba bayisohora. Ese wowe urabyumva ute? Urabona izaba hit nk'uko tubazi ari ba hit makers, cyangwa se ni flop yigendera? Ariko reka tubisengere igafate. Reka twibutse ko hanze aha ngaha indirimbo ya Element R bita indirimbo ya Element, barya bayita ngo iki, bayita ngo iki, bayita ngo iki, bayita ngo iki, bayita ya basi. Yes, niba uzi indirimbo ya Element R, twandikiye muri comment tubwire ati: "Nyamara boy, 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 turatsinze wowe, iyi ndirimbo yakujabutse bayita gutya." Twandikiye muri comment indirimbo ya Element R, niba uyibuka, aho tubwire ukuntu yitwa, uraba ugize neza cyane. Yes, reka tugushimire wowe wakoze subscribe, reka tugushimire nawe utari wakora subscribe. Si uko uba wayitwimiye, ahubwo nuko uba wenda utabihaye umwanya, ariko iki nicyo gihe ngo utange umusanzu wawe ukora kuri subscribe, ubundi twibanire umunsi ku munsi, twibanire umunsi ubuzima bwa buri munsi, twibanire mu isi mu gihe twitegura kuba twajya ku wundi mugabane, nk'uko Elon Musk yavuze ko afite igitekerezo cy'abantu bamushyigikira tukajya ku wundi mugabane, ko bishoboka ko iyi si twayivaho tukajya kuba ku wundi mugabane. Yes, ibyo ngibyo reka tubiharire abajyanye ibijyanye ku bize ibijyanye n'ubumenyi bw'isi, tuzaba tureba amaherezo yabyo. Yes, my name is Turatsinze wawe, reka tugaruke.